Erika ni byiza. Wajya gusohokera mu gahinda, ugasohokera mu magambo, ugasohokera mu matiku, ariko noneho irembo recentre revoni Kirby. Irembo ryera TV. Irembo ryera TV. Reka tubasuhuze mwebwe mwese abari mu Rwanda, bari mu bihugu bya nka Congo, abari za Burundi ndetse n'abari ku migabane nk'Amerika, za Canada, abari mu Burayi, mu Bubiligi ndetse n'izindi shuti zacu zidukurikira ku Irembo Ryera TV. Ndagira ngo mbashimire mwahisemo neza cyane kuko mwahisemo kubana natwe no kwinjirana namwe muri Irembo. Buri muntu rero afite irembo azinjiramo, ariko kandi iryo rembo ryawe uzaba wararinogeje, warariteguye kugira ngo winjire muri iryo rembo tugana muri rwa rurembo. Rero tugira siroga ivuga ngo ubuzima bwuzuye, cyangwa se holistic of the life, no kuvuga n'ubuzima bwuzuye umuntu akwiriye kugira ngo abe ari umuntu ushyitse kubaho mu buzima bwuzuye. Rero mudukurikirana aho hose, haba kuri Facebook cyangwa se ku kuri Iwacu Heza nk'ikinyamakuru cyandika kigira amakuru aryoshye kandi atandukanye, naho mushobora kudukurikira, naho haba hari ibyiza byinshi. Rero ndagira ngo nkusabe wowe ugiye kudukurikira muri aya magambo, tugiye kuvuga ijambo ryo kubakwa cyangwa wubakitse, ariko kubakwa wubatswe n'Imana. Mbere rero yuko tugira, ndagira ngo mbanze nkusengere Imana, nkusabire umugisha, hanyuma nanakwibutse gukora subscribe ndetse unadufashe kwagura ubwami bw'Imana, dusangiza abandi ubutumwa bwiza, aya magambo meza abereye kugira ngo abantu bose bumve ko babohotse kandi bari kwigizwa imbere mu mbaraga. Mbere rero yuko wenda na kwinjira mu magambo cyangwa se mu ijambo nyirizina, ndagira ngo tubanze dusenga n'Imana, kandi Imana iguha umugisha, yongere iguha umugisha, ndawugusabiye kandi urawukwiriye kuko wahisemo neza gufatanya n'Irembo Ryera. Abaterankunga bacu mwese ntavuze amazina, mbifurije ibihe byiza aho muri, nanjye mbazirikana mu masengesho, kandi n'abandi bagenda babyifuza rwose imiryango irakinguye. Imana ibaheza kiri. Imana turagushimira kugira neza kwawe kwishi, imbabazi zawe zituma tudashiraho, ineza yawe si ya none ahubwo irasanzwe. Uyu mwanya tugiye kuganira aya magambo, tugiye kuvuga kuri ibi. Oui, resta amine bleuya wila la zosikitrale de bostisiwa. Hagira ikintu gikoreka, hagira imbaraga zururuka, hagira ikintu kiba. Mu izina rya Yesu ubwiza bwawe buze. Urakoze yuko ugiye gukora ibirenze ibyo sabye n'ibyo mvuze mu izina rya Yesu. Amen. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, igice cya 31. Turasoma duhereye ku murongo wa 3. Haragira hati, Uwiteka yambonekeye kera ati, nukuri nagukunze urukundo ruhoraho, nicyo cyatumye nkukuruza ineza yanjye. Nzongera kukubaka nawe uzaba wubakitse, wa mwari wa Isirayeli we. Uzongera kugira amashako yawe, kandi uzasohokera mu mbyino z'abanezerewe. Uzongera gutera inzabibu ku misozi ya Samariya, abatezi bazatera kandi bazanezerwa n'imbuto zazo. Amen. Kuki Imana ivuze kubakwa? Kuki kubakwa ari ngombwa? Sinavuga kubakwa ntaravuga ibintu byinshi bisenya abantu. Warasenyutse, hari igihe umuntu ubwe nawe aba ariho ariko ameze nk'itongo muri we. Yarasenyaguye,
yarahuye n'inyundo nyinshi zimusenya kugeza ubwo asenyuka kamera nk'uriho ariko atariho. Bibiliya yivuze iki? Iravuze ngo ngiye kukubaka uraza kuba wubakitse, ariko agiye no kuvuga aravuga ngo nagukuruje neza yanjye ndakwiyegereza nkukunda urukundo ruhoraho. Ineza y'Imana niyo yakuvanye muri bya bibazo byawe. Ineza y'Imana niyo yakuvanye muri karya kaga. Ineza y'Imana niyo yatumye utiyahura nubwo ibyo yatumaga wiyahura byari bihari. Ineza y'Imana niyo yagukuye hagati y'ababisha igukuruza ineza yayo. Ineza y'Imana niyo itumye n'iyo umunsi ukiriho. Shaka kuvuga iki? Imana irabizi ko wahuye n'inyundo nyinshi zigusenya, warasenywe. Niba hari abantu basenywe uriho urimo, wahuye n'ibibazo byinshi bikomeye, wahuye n'intambara nyinshi mu buzima zakuvunnye, wahuye n'impamvu z'urushako, uhura n'impamvu z'abavandimwe, uhura n'impamvu z'inshuti, abantu baragushenye bihagije kuko bo wagiriye neza bakugiriye nabi. Warasenyutse pe, warasenyutse na ubwa uri yiziko uri amatongo. Ariko ngufitiye ubutumwa, ngufitiye inkuru ivuye ku Mana, ngufitiye amateka mashya Imana igiye kurema mu buzima bwawe. Umva uko Imana ivuze, ngiye kukubaka. Imana igiye kongera kukubaka, ikubake agaciro wari warataye kagaruke. Ikubake nirangize gusakare, ikubake nirangize gukorera finissage. Ugiye kongera kugira ubundi bwiza, ugiye kongera kubahwa n'abatakubahwaga, ugiye kongera guhura n'Imana. Ikintu hariho ibintu bitatu bigera kuri bitatu cyangwa bine bisenya umuntu. Icya mbere ni akanwa k'abantu. Akanwa k'abantu karasenya ariko karanubaka. Ndashaka kuvuga iki? Hari ibyo bakuvuze, hari ibyo bakubeshyeye, hari ibyo baguhimbiye, hari ibyo n'iyo munsi bakugereka utakoze, bakushyira mu ishusho y'icyo utari cyo, bagenda baguhimba amazina atari ayawe, baragushenye. Ikindi nakubwira ni uko iyo usenywe ugasenywa n'abantu abo wizeraga, iyo wizeraga guhemukiye ukabona umuntu akugiriye nabi aragusenya pe, ukumva urasenyutse bikaba mu buzima butagira uwo wizera. Iyo uhemukiwe n'uwo mwabanye, n'uwo mwashakanye, uwo mwakundanye, uwo mwagiranye amabanga menshi akomeye, yarangiza akaguhinduka, ariko ibintu bikagenda ukundi kuntu. Ariko umva ikigiye kukubaho rero, Imana igiye kongera kukubaka, yongere ikubake. Uraza kuba wubakitse, uraza kuba uri umuntu udasanzwe, uraza kuba utakinyeganyizwa, uraza kuba kandi igiye gutera abantu bose bari baragutaye kukugarukira bongere baze hafi yawe. Umve icyo Imana ivuga. Iravuga ngo kuko wakunze gukiranuka ukanga ibyaha, nicyo gituma Uwiteka agiye kugusiga amavuta yo kwishima mu mutwe akakurutisha bagenzi bawe bose mwavukanaga. Iyo rero iyo wakunze kubaha Imana ukayubahisha mu byo uvuga, ukayubahisha mu byo ukora, ukayubahisha mu bitekerezo, Imana ibyiga ibyakubyigaga ikarazo mini bresta itoleze ebine kontra, ikakuzamura ku rwego rukomeye, ikagutereka utatekerezaga ko wahagarara. Kubera iki? Igushyigikiye, itandukanye n'ibigushyigura, ikuri iruhande, igutandukanye n'ibiguteye ubwoba. Ikuri iruhande ni Imana ikubwira ngo haracyariho amahirwe, haracyariho ubuzima, haracyariho ejo. Ibyari byaranze bigiye kwemera, byemezwe n'irezo mine bret, n'ijambo ry'Imana. Imana igiye kukubaka. Nkuhareho nzanye ubutumwa erere amarira yawe urayafite, ariko ntabwo ejo uzaba ukiyafite. Sishaka ko ugomeza kuba mu buzima bw'amarira. Imana yavuganye nanjye amagambo akomeye. Ugiye guhozwa. Muririmbyi aravuga ngo hozwa ijwi ryawe mukobwa w'i Siyoni.
Hozi jwi ryawe we kuboroga hozi jwi ryawe we kuboroga hozi jwi ryawe oh na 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 kubera ikwiriye guhoza ijwi ryawe ugiye kubakwa n'Imana ugiye kubakwa n'Imana mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ugiye kubakwa n'Imana birashoboka ko wasenyutse mu ruhande rw'imiryango birashoboka ko wasenyutse mu ruhande rw'ishuti birashoboka ko wasenyutse mu ruhande rw'itorero rusengeramo abo musengana bakaba barakubereye ibihanda bakakugora ndetse bakaba ari bagira uruhare mu kugusenya cyangwa gusenya ibyawe ariko ndashaka kuguhuza n'Imana itagiraho ibogamiye nakubwiye ni hari ibintu byinshi bisenya abantu hari n'icyaha icyaha nacyo gisenya umudendezo wawe umudendezo wawe ugasenyuka rwose ubuzima bukanga icyo ukoze bikanga umutima wawe uri mu bwoba ubwoba bwazanwe n'icyaha icyaha kirimo kikubyiga icyaha kirimo kikurya icyaha kirimo kikuzengereza ntushobora kugira umutima wubakitse ariko niba Uwiteka aje kugukuramo imbaraga z'icyaha agutereke mu buzima bwuzuye ugiye kugira ubuzima buri bwuzuye ibyo wabagamo byasaga naho wari umeze nk'aho uri mu buzima bucagase hari ibintu utabonaga hari ibintu utiyumvishaga hari ibintu utatekerezaga uko byaba bimeze ariko umva icyo Imana ivugana nawe zamuka ku rwego urenze ubwo utekereza wikwita ku maboko yagusenye wikwita ku kanwa kagusenye wikwita ku byakubayeho kuko icyo wavukiye kiruta cyane uko wavutse aho uri kugana harenze aho weho uri kuva aho ugana ni heza ariko wategurira mu mitekerereze yawe dore imbaraga nkubwira ziri muri weho dore kunesha kwawe kugiye kwinjira harenze aho utekereza kubera iki hari imbaraga zigiye kuguterura zibanga iyo amaboko y'abantu akurekuye ay'Imana arakwakira iyo amaboko y'abantu agutaye ay'Imana aragutora reka nkubwire umuntu ashobora kukwijishura akaguta akigendera yari amaze igihe yaguhetse mu kwa mbere aguheka mu kwa kabiri agejeje mu kwa gatatu arakwijishura aragutaye ariko nkubwire nturi buze kuba uri wenyine hari Imana uri buhure nayo hari Imana ije kugutora Imana ije kwakira ibyawe ibyari byarakugoye ibyari byarakunaniye ibyari byaraguteye ubwoba hari Imana ije gukora ikintu kirenze icyo utekereza Imana ije kuza kukubaka nawe uraba wubakitse nyubako y'Imana nta muntu uyisenya ndashaka kukubwira imbaraga z'Imana zigiye gukora ikintu gikomeye kuri weho nyemerera nguhanurire nyemerera nkubwire Imana igihe kimwe nagiye mu gihugu kimwe cy'i Bujumbura ni Bujumbura ni Burundi sanga umuntu wasenyutse cyane gihe nari ndi kwigisha mu giterane mvuye mu giterane sa niho ngenda ntembera mu gihe cy'umugoroba tuza kujya ahantu mu rugo rumwe masanga umuntu twasaga n'abatembereye masanga umuntu wababaye yari yaratanzwe n'umugabo w'igitambo kugira ngo umugabo yibonere amafaranga ngisenga ngira ihishurirwa ijwi rirambwira ngo hari umuntu urimo hariya mu cyumba mubwira azi ubwo nari majyanwe na mwene wabo ariko tuhanyuze ntiyari yambwiye n'ikimpamvu zitumye tuhajya ndamubwira nti birashoboka ko wakomeretse ngisenga sengera uwo mumama n'umama wari warize ariko bari baramuruzi ibyo bigini bari baramushyizemo byamuteje kwicara ati ubwenge ahinduka nka debile ibintu bye biranga yahoranaga marira menshi ibyo byari byaranze ndasenga mbwira Imana
mana wagendanye nanjye mana wambwiye yuko nzarambika ibiganza ku barwayi bagakira mana wambwiye ko uwo nzahesha umugisha azawuhabwa mana wambwiye ko nzaturaho ibyiza byose azabibona ine ndashaka ko uyu mudamu umukiza umukorere igitangaza nonaha ndasenga ngiye kubona numva imana ikoze operasiyo ikomeye mbona imana ikoze ikintu kidasanzwe umudamu arahembuka asubira mu buzima ubuzima bwe burahinduka ibintu bigenda ukundi kuntu mbona ibintu bigenze uko tutabitekerezaga imana ikora igitangaza uwo munsi bivuga ubutumwa ry'uwo munsi ry'icyo gihe ryaranejeje kubera ama operasiyo imana yakozemo akomeye n'indwara yakijije z'abantu benshi ariko shima imana ko imana yakoze ikintu cyari gikomeye uyu mudamu yari yariswe n'agahinda kuko yashenwe n'uwo babanaga aramukomeretsa hari igihe ugira agahinda ukavirirana mu mutima hari igihe ugira agahinda ukiheba mu mutima hari igihe ugira agahinda ariko ukagira n'abagutoneka n'abakagiserera kugira ngo karusheho kukurya ariko mu ijuru hari imana yakwibagiza agahinda kose ufite warasenyutse erega niki umubwiriza avuga aravuga ngo hari igihe cyo kubaka n'igihe cyo gusenya birashoboka ko muri fiasa yawe ari bwo umugabo wawe yagiye akubakisha amagambo akakubwira neza ndetse inyubako y'urukundo ikagaragara muri wowe kubakika pe kugeza ubwo ubona ko ibintu biri kujya hejuru ariko iminsi yashira kongera akagarura akakanwa akaba ariko aguhondesha akongera akagusenya umva iby'Imana igiye gukora igiye gutegeka kanwa kagusenye kongere kakubake erega biravuga ngo bazaza bakwikubita imbere bamenye ko nagukunze imana igiye gutanga itegeko abantu bamenye ko wakundanye n'imana wakundanye nayo wabanye nayo wavuganye nayo wakoranye nayo wakundanye n'imana ineza y'imana inirimo igenda igukurura umva bibiri uko yavuze ngo uzahinga mu mirima yawe weze kandi usarura imbuto mu murima wawe birashoboka ko ari harya muri butike ucuruza mu murima wawe birashoboka ko ari rya setu ukoreraho mu murima wawe birashoboka ko ari ka kazi kawe mu murima wawe birashoboka ko ari hahandi umurima wawe imirima ni myinshi kuko tugira n'imirima yo mu bitekerezo duhingamo bibiliya ivuga ngo ari kugiye kwezamo imbuto mu rwego rwo kugira ngo nkubake uzazisarura kandi uzasohokera mu mbyino wajya gusohokera mu gahinda ugasohokera mu magambo ugasohokera mu matiku ariko noneho irebo resantre revoni kirbi ugiye gusohokera mu ndirimbo ntabwo ibintu uzakomeza kubibamo kuri ntabwo ibintu bizakomeza kuba uko byari bisanzwe hari ibintu imana igiye kubika hari ibintu imana igiye kurema nawe ukamenya ko ari ibiremye kubera iki igitangaza cy'imana kize mu buzima bwawe atuza akanwa kawe uvuge ngo imana ni inyubake imana ni kubake warasenyutse kweri warasenyutse sister warasenyutse papa warasenyutse wahemukiwe n'abantu benshi kandi wizeraga byatumye umutima wawe umera nk'aho watobaguritse ariko imana ije kugusana uravirirana mu mutima kubera igihe mu wahemukiwe ubuzepfo ubuziruguru ariko nkuzaniye inkuru nziza ndashaka kugusengera niba wifuza ko ngusengera niba ushaka ko ngusengera sengana nanjye cisha bugufi umutima wawe ubwire ngo iyo umunsi utangire gukora urugendo rwo kuwukoropa ukuremo ibyaha ukuremo ibyaguteranya n'imana utangire wirememo icyizere sengane nawe kuko ejo hawe hagiye guhinduka ndashaka kukwerekeza aho utekereza kuko imana ndashaka ko ngufata ukuboko tukazamukana mu cyerekezo imana ishaka kujya wi la la basandelemo ujya mu gitekerezo mu cyerekezo cya imana ishaka kujya ndashaka kukubera umuhanuzi ndashaka kukubera umujyanama ndashaka kugushyigikira ariko icyo ashaka gushyigikira ndashaka gushyigikirana n'imana kuri weho va mwibyo va muri byo erega ni byiza
nibyiza nibyigikundiro kubaho uyoborwa n'umwuka w'Imana kumva wuzuye mu buzima nibyiza nibyiza we nibyiza nibyigikundiro kubaho uyoborwa n'umwuka w'Imana kumva wuzuye mu buzima ukumva wuzuye mu buzima Yesu arashaka kukurema misoko ikomeye Yesu arashaka kuhindura ubuzima bwawe arashaka kukurema busha akakugira musha akongera akagusana akakuba kuba wubakitse arashaka kugushyiraho ibihindizo imbaraga zawe nubwo wabona ko ari nkeya nubwo byawe wabona ko biciriritse ariko Imana yabizamurika bitereka ku rwego utabitekerezaho Imana iri mu ruhande rwawe Imana irashaka kukubera isoko Imana irashaka kukubera isoko idakama kandi kaguha umunezero utarangira nubyizerana nanjye urabyakira nubyizerana nanjye urabibona nubyizerana nanjye urabifata nubyizeranye nanjye uraza kubibona Yesu niriba ry'amazi mazima namazi y'ubugingo amazi amara inyota ibyaha akoza nimitima abayanyoye bose bararutse yarabogeje abahindura ibyaremwe bishyawe Yesu Yesu niriba ry'amazi mazima namazi y'ubugingo amazi amara nyota ibyaha akoza nimitima ngwino ku isoko yoza ibyaha ngwino ku mwubatsi w'umuhanga biravuga ngo dore uyabubatsi banze ariko isiyoni ribaye rikomeza ifuruka dore uyabubatsi banze niryo rikomeje abera dore uyabubatsi banze niryo rishyigikiye abubaha Imana dore uyabubatsi banze oya tori ryo uyabubatsi banze urishyire mu bucuruzi bwawe tori ryo buye urishyire mu rugo rwawe kuko isiyoni niryo ryakomeje ifuruka ifuruka zawe zigiye gukomezwa niba wakiriye ibuye abubatsi bari baranze ritore rizakugirira umumaro ritore wowe rizagushyigikira ritore kuko wowe rizagukomeza ritore ribi ryawe iryo niryo buye abubatsi banze ugiye kubakwa n'Imana kaduraza kuba wubakitse reka ngusengere Imana sengane nawe aho uri hose wakire ubuhanuzi wakire imbaraga wakire gukomera ukomejwe n'Imana Imana igiye kukubaka ugiye kubakwa ugiye kubona Imana ugiye kumera neza ejo hawe ni heza ugiye gutsinda ugiye gutsinda ugiye gukomera komera kukukomejwe n'Imana amen amen Mana data ndagushimira kubwa imbabazi zawe ndagushimira kugira neza kwawe ndagushimira kuko uri Imana ifite imbaraga
uyu muntu yarasenyutse yasenwe n'imiryango yasenwe n'ishuti yasenwe nabo basengana yahuye ibibazo byinshi by'uburyo butandukanye ariko ndamusengiye ngo imbaraga zawe zimubeho ndamusengiye ngo yakire gukomera yarasenwe yahuye n'uburwayi atizaniye hari uburwayi bwamujeho hari uburwayi yatezwe n'abantu hari imbaraga z'imyuka mibi hari z'abadayimoni hari ibintu byose byagiye bimuzaho ariko ndasenze mu izina rya Yesu w'i Nazareti ndananiza igitero cyose cy'umwijima ndananiza imbaraga zose z'abakonikoni ndananiza gukora kose kwa Satani reka imbaraga z'umwijima zita agaciro ku buzima bwe ndasenze ngo inyubako y'umwuka yongere kuvugururwa inyubako y'umwuka ibe kuri we inyubako y'umwuka irebore fuli wa zerebrere iremeke bundi bushya mana reme ikintu bushya mana reme ikintu bushya reme kitari cyuzuye mu izina rya Yesu ne pfukamanye nawe mu kwizera ndamuririye ndamusengeye ndaro destopria mu izina rya Yesu ndategetse indwara igende uburwayi bugende agahinda kagende umubabaro ugende igihombo kigende ibyari byaranze bigende mu izina rya Yesu reka imbaraga z'Imana zikora ikintu gishya muri uyu mutima wasenyaguritse uri uyu mutima ufite agahinda kesha yakire imbaraga yakire gukomera yakire kunesha yakire ndasengeye ingumba itabyara n'ibyare ndasengeye wari umushomeri nabona akazi ndasengeye wari warezore biristance contraire wari wabuze icyo abona nakibone reme ikintu gishya twese uturemere uri Imana kugira neza kwishe imbaraga nyinshi gukora kwawe kwishe gukora ikintu kidasanzwe oh haleluya ibyo byose bikorwe mu izina rya Yesu urakoze kukuri Imana y'icyubahiro urakoze kukuri Imana idatsindwa urakoze kukuri Imana yishoboye urakoze kukuri Yamana urakoze kukuri Yamana urakoze kukuri Yamana urakoze kukuri Yamana mu izina rya Yesu Kristo amen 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 Yesu abaho umugisha Imana ibahezagire